So ino ni imashini, ni Wahili original. Iyi ni Wahili original. Iyi ngiyi ni imashini nziza cyane. Dore n'ikarito yayo, udukoresho twayo ngutu hano turimo, ngutu udusokozo. So amanimero ngaya hano nayo arimo. So, n'utundi dusokozo dukura imisatsi mu menyo. So ino mashini ni iracyari nshyashya, nawe urimo kubibona, iracyari nshyashya, ntabwo yari yakora ku muntu, iracyari nshyashya, iracyari nshya, ariko irashakamo amafaranga make cyane. Ushaka wampamagara tukavugana tu, ushaka wampamagara tukavugana niba uyikeneye. Dore n'ikarito yayo, dore ngiyi ikarito yayo, ngiyi rwose ikarito. Ubu ngubu ngiye kugafungamo neza, ewana gafungemo neza. Nimara kugafungamo neza nashakire umukiriya. Fungemo neza rwose mu ikarito, urakabona gafite ikarito yako, ikarito yako ngiyi, imashini mu ikarito. Kugafungamo neza, ubundi ngashakira icyo bita umukiriya. Ngashakira umukiriya sha. Akamashini ni akamashini keza cyane, nawe ugashaka wampamagara. Dore ngaka ni ka Wahili, ni Wahili rwose original, Wahili original. Hano ba bandi baba bakubeshya ngo bafite ngo amamashini, ngo amawahili, ngo ibiki, oya, ngiyi ni Wahili original. Wampamagara tugahita tuvugana. Ngiyi, mpamagare tuvugane, umuce makeya, uzajye wogosha abana, uzajye wogosha madamu, wogoshe umugabo, ewana ibintu byose. Cyangwa se wanakajyana no muri salon, ugashinga iyawe salon niba uyifite, cyangwa se ukagaha abantu bagashaka amafaranga. Ngaka ni Wahili OG, mpamagara tubivugane.